Koroto byarabuze. Hano rero mu Rukomo nari mpakumbuye, murabizi neza si ahantu nakoreye igihe kinini cyane. Mwakoreye iki Ndimba? Ndimba? Utanzuminze ngo ukire muri ejo heza. Ndimba, mwakoreye iki mu Rukomo? Mu Rukomo twakoreye ntabwo ukizi. Gutyo. Bagiwe se? Uyu ni umusare kuva kera. Ngaho ca mubwire. Nayo yatwaraga pusa mubwire. Yavaga agapusa. Pisa mwayishyize Ndimba. Amafoto tuba tuyashaka, mubaye badufotore. Mwigire. Ngaho mutange pisi cyane. Aho ni wa. Amafoto turayashaka. Ndimbati muramufana? Ngaho mumuriri imbere. Ndimbati. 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 Ubu rero ese ubwo niyo irafotora ko mundebere mwuka byawe. Reka koresha igihe. Igihe ni Koresha igihe. Icyo gihe nicyo ageze. Murankunda cyane. Umva nkongorera. Uzi ko uri mageragere nanjye narindiyemo. Ibyo ngibyo ubuzana n'ibi. Kandi warasinze. Urakwemera. Warasinze. Ni wa mukobwa wasindeye wa mabona mabona. Akubyinishije gutya. Uyu niwe wambyinishije. Muduhe agafoto nyine tu. Urahitede se ntabwo bizi. Mwitambikazi. Sangira n'abaturage. Ubundi abantu banjye. uramwakira. Rata si mwebwe bantu. Gira ibintu ugenda uzana. Yiya nyama yo mu Rukomo njyewe ubu nyigezeho. Ndagenda nyine. Ese ko zananiye? Ko byanze se? Ubu yiteguye se nawe? Ni hano. Mary. Yo. Kurya byarakunaniye. Hehe se. Ako kwa gashugi ni Abamotari. Umeze neza? Ako mwaramwibagiwe. Bimeze bite se ahantu bita Niko? Ahantu bimeze bite? Aha tuwaheruka zamani. Kazungu wa kera. Ntago muzi ko ari mu rugo se? Se kuifishi? Iwaducagaho ni Bugande rwose. Iyo nabaga mfite ibiceri sinabahaga. N'ubu urayatwari. Ubwo nta kintu ndi. Akira mpereza inoti. Nta kintu ndi. Ararararara. Ubu ngubu rero nje kuva bakora no muhanda nari ntarahagera ngo ndebe. Turaguhera make. Ubu ngubu tugiye kuguha ibintu byiza cyane. Ese umva Niko. None se ubwo ndabikora gute? Biki? Burushete mwana. Izo burushete zawe zo mu Rukomo. Nyine uhagere nawe urebe nyine uzamamaza. Byarahindutse. Hano ariko uzi ko kuva bashyira kaburimbo hano nari ntaraza. Warabonye muri Nyagatare se? Naho ugerayo se? Wayikotoreye. Nyagatare ka Gitungu. Niko kazi dusigaye dukora. Hari iyihe agence se? Harimo Yahudi Fera. Harimo Yahudi Fera. N'abanyonzi n'abamotari byose. Abanyonzi n'abamotari. Na sitera ziri mu biraka. Narafitisi ziri mu biraka. Na Mucoma arahari ariko ntibamwibagire. Ariko dore na Mucoma arahari. Ndashaka kujya handi kuri rwa ruhande hariya. Ni hirya kuri Kigali. Mustafa. Ko baguteza imbere urabona nkeneye inyama. Kwa Gashugi. Urubyiruko izo nyama. Salama. Sawa. Cyari kitwishe we. Fotora ndawaba. Ko ibintu byahindutse hano se? Gute? Ntabwo hagishyushye nka mbere. Uze se? Oya, ashyushye umuntu yarahageze abona mufite murasuporoto byarabuze. Hano rero mu Rukomo nari mpakumbuye, murabizi neza si ahantu nakoreye igihe kinini cyane. Mwakoreye iki Ndimba? Ko utanzuminze ngo ukire muri ejo heza. Ndimba, mwakoreye iki mu Rukomo? Mu Rukomo twakoreye ntabwo kizi. Bagiwe se? Uyu ni umusare kuva kera. Ngaho ca mubwire. Nayatwaraga pusa mubwire. Yavaga pusa. Pisa mwayishyize Ndimba. Amafoto tuba tuyashaka. Mubahe badufotore. Mwigireyo. Ngo mutange pisi cyane. Aho ni ho. Amafoto turayashaka. Ndimbati muramufana? Ngaho mumuririmbe rero. Ndimbati. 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 Ubu rero ase ubwo niyo irafotora ko mundebere mwuka byara. Reka koresha igihe. Koresha igihe. Icyo gihe nicyageze. Murankunda cyane. Urumva nkongorera. Mbakoze kuri mageragere nanjye nari ndi ibyo ngibyo uzana nibi. Kandi warasinze. Turakwemera. Ni wa mukobwa wasindeye wa mabona mabona. Akubyinishije gutya. Uyu niwe wambyinishije. Muduhe agafoto nyine tu. Urahitede se ntabwo mwitambikaze. Murabizi. Mbere yo kwifotoza mureke tuvuge amateka yo mu Rukomo. Kuva kera hano mu Rukomo. Murabizi neza ko kuva kera hano mu Rukomo ni ahantu haba iki burushete. Ariko buriya mureke mbabaze. Ese buriya imbwa ntizahagezera? Oya. Twabyirutse twemera Imana turasenga. None se abo abandi bokeje imbwa nuko badasenga? None se ubu wajya kuyikinja ukayisomera. Hano rero haba ihene ziryoha. Ariko ngo hari n'igihe botsa ari intama we. Reka. Ni ihene gusa. Ihene za special. Ziriya hene igihe ziriya hene twaziririye zaba zitarashirara. Kigali mvuka mubamba hose bakaziza. Ahantu hambere hano haba burushete iryoha ni kwa Gashugi. Ahantu mubivuga cyane twumve ahantu haba burushete iryoshye hano mu Rukomo. Ni kwa Gashugi. Ese ko mutavuga n'ahandi ubwo ngubu ntago bazicuruza. Aha kabiri. Mbere ni kwande? Kwa Gashugi. Aha kabiri? Kwa Meri. Aha kabiri? Kwa Meri. Kwa Meri. Yego. Aha gatatu? Kwa Kibamba. Yego. Ubwo kuko niko bakurikirana. Aha kane? Kwa Papa. Oya tubisubire mahaka. Hajye twageze kuri gatatu. Aha mbere ni duhere ku aha mbere. Kwa Gashugi. Niho haba burushete iryoha. Aha kabiri? Kwa Meri. Kwa Meri. Ariko kwa Meri ni hera? Kwa Kabagwira. Kwa Kabagwira. Kwa Kabagwira. Mwari muvuze Meri kwa Kabagwira sana mumenye. Aha gatatu? Kwa Kibamba. Hari hepfo. Aha kane? Kwa Pari. Pari. Kwa Pari. Ko bararira. Gashugi ari hehe nk'ubu ngubu ari hehe Gashugi? Mureke mbaze Gashugi ukuntu amenya ko nageze inahangaha, yamenya ko nageze inahangaha nta mpaka burushete. Kubaza Gashugi kandi ndashaka kumenya Gashugi bitese biragenda. Ndashaka kumenya Gashugi. Gashu kubona ndagera hano nuze kumusuhuza. Gashu ndimo ndavuga ngo ahantu haba burushete ziryoha ni kwa Gashugi wibereyemo. Kandi reba Gashugi nta na burushete azanye. Ngaho mbwira. Oya njya kucyokeza se kugira ngo ubundi musanzwe muzicuruza se kubyokeza. Umunopfu ureba ukuntu mba nokeje. Wamubonye mu wemewe. Gashugi rero twigire kwa Kabagwira we. Twigire kwa Kabagwira. Ubwo kwa Gashugi ntabwo akiri uwa mbere. Ubwo twabikweje. Uri uwa mbere gutuma mpagera. Ariko unjyana mu nzu kubera iki? Muzicururiza hanze. Njyewe ndashaka gusangira n'abaturage n'abantu banjye. Uramwakira. Rata si mwebwe bantu. Gira ibintu ugenda uzana. Hebuka nyavavu. Zizane wowe. Zana nk'icumi. Uri mu kazi kiko. Rero reka mbabwire. Gashugi rero. Meri dore baraziteguye twakigirire. Twigire kwa Meri. Kandi mwarimu muvuze ngo niwe wa mbere ugira bushete nziza. Ubwo se aracyari uwa mbere? Ari hehe? Ari mu biki? Ari hehe? Nagire vuba vuba. Gashugi we! Yewe Gashugi we! Gashugi! Oya leta se leta leta n'abaturage. Ako wakakwifotoza ku cyamamare cyamaharasazi. Ariko mwarimu nkumbuye. Mwarimu nkumbuye. Abantu ba kera rero. Ariko abantu ba kera tuziranye bamwe ntago ndi kubabona. Ewe hari ababuze. Bagiye he? Mu mahanga ya. Kandi kera mwari inshuti zanjye ariko ibintu byose byarahindutse. Papa Sava? Undi mukunda ninde? Sibyo mba nkubwira. Sibyo mba nkubwira. Digidigi uramukunda? Ariko ubundi Papa Sava murayizi? Mujya muyireba? Ngaho mumbwire ikintu mwigeze kubona muri Papa Sava gikomeye cyane cyabashimishije. Ukuhe? Njyewe nabonye uri kurya inama ukabwira ba Digidigi ngo bakureyo sasa. Ngo bakureyo. Yarananiye ariko n'ubu. Mureke twigendere kwa Gashugi byanze. Twigendere kwa Meri niho yampaye. Mugabo amakuru niko uyu niwe mukuru mugira mwari muzi ko muzi se turaziranye bikomeye kereza kwa Gashugi se kwa Chantal wowe kwa Chantal byaranze byamunaniye nabi mureka azanye imwe nukugira ngo manze wumve ibyo ari byo. Iyi niyo kwa Gashugi. Ngende kwa Chantal rero. Oya kwa Kabagwira. Kwa Kabagwira. Ngiyi kwa Chantal na muve mu nzira se ndagenda ngiyi. Ngiyi ya nyama yo mu rukomo ngewe ubu nyigezeho. Ndagenda nyine ese ko zananiye. Ko byanze se? Ubu yiteguye se nawe? Kwa Meri. Kwa Meri. Kwa Meri. Arimo arahareba. Meri ari hehe? Mumubwire aze hano rero. Ni hano. Abanyakigali Kigali barimo. Abarodi. Abanyakigali baje. Wenda. Reka mbahandi akayaro kaburushete ko kwa manzu byumve neza. Ako ko katagera hano ko kwa Meri. Meri we zana. Zana nkumvire. Meri dore abanyakigali bamufashe. Arama mana, arama ndabizi. Ninde ma? Ni jewe twari turi kumwe kuva. Iyo twari reka manza ryabasha. Twari turi kumwe kuva kare jewe. Imuhaye ijya nayiheruka. Meri byamunaniye. Nihorere. Oya mbabarira rwose. Ntago na. Urarenga ku mumeri wacu ukajya he? Kwa Meri ujye he? None se kwa Meri ntabwo byakunda. Kwa Meri ni sawa. Ntabwo abishaka, reka twigende, reka tujye n'ahandi. Arabishaka, umva reka nkubwire. Ahubwo turakwakiriza gaki. Ariko muramukunda. Oya turakwakiriza gaki. Urarenza kuri aka kaburusheti. None se wowe ukora? Arahakora. Ahubwo nshaka kukwakira. Oya ntabwo ninjira kwa Meri. Meri niwe wari kunyiyakirira yanze. Oya yabyanze. Ba mu nzira. Ba mu nzira. Musitafa. Meri byamuyobeye. Yo. Kurya byarakunaniye. Niko. Meri arabakanga gusohoka. Ngo ibintu si wane. Sawa rero ndabasuye. Nanje kubasura. Sibyo? Ndabasuye rero. Na sibyo? Ubutano nzaza mfite amafaranga menshi. Sibyo?